akigendera rwose yarabanye n'abaturanye neza nta kibazo yarafite mu baturanye twari tubanye neza turaturanye nge ntiyahaheka ariko ibyo bintu by'ubusambanyi cyangwa se by'iki ntabyo muzi kandi ibyo nigeze mubonaho na yari n'umuntu utazerera yakundaga kuba yicariye hano n'uwamukeneraga yamusangaga Amakuru y'urupfu rwa Uwimbabazi bikekwa ko yaba yishwe n'umugabo we iryo yavuze Jean Claude bari batuye mu mudugudu wa Gasharu mu kagari ka Gatunga mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo ngo yamenyekanye ku mugoroba w'itariki enye nk'uko byashimangiwe na nyina w'iryo yavuze Jean Claude akaba ari nyirabukwe wa nyakwigendera nagiye kubona mbona hagati twatuye mu nama hano hepfo Hagati ya saa kumi n'ebyiri n'igice nasamuye nibwo nagiye kubona mbona iryo yavuzaje yiruka atari ko buriya wa mugore yapfuye yapfuye ateze ko mu kanya twari turi kumwe mbona nta kibazo afite ubwo nibwo nanjye naje koko magize sanga yapfuye ubwo nahise mvuga nti sinjya kwa mukuru we kuko umugabo we wasanga nkubita umuhoro kuko nawe yihuta cyane kugira umujinya nahise manuka njya ku muyobozi w'umudugudu nibwo mbabwiye ikibazo uko kimeze ngo urupfu rwa nyakwigendera wasanze yapfuye uruhe rupfu Nasanze aryamye ariko yambaye ubusa. Mbega urebye ibikomere naha uretse ko mu mazuru naho hari hajemo ikimyira ariko kivanzemo n'amaraso. Ni uko urupfu narubonye. Sinzi ikintu yamwicishije ubwo nanjye nuko nabibonye. Mu mvura y'urujojo yaramutse ari umuvumbi ubwo twageraga aha aya mahano yabereye abaturage bari bafite agahinda kenshi badutangariza ko iryo yavuze Jean Claude ndetse n'umugore we ngahanini bagiranaga amakimbirane ashingiye ku businzi ngo dore ko bari baherutse no kurwanira mu kabari bageragaho umwe yajya kunywa ubwo bagataha barwana ubwo rero urupfu rw'uyu mu mama kwa gatandatu bagiye ku kabari barwanirayo ubwo mu mama ntago natwe twamenye ukuntu byagenze ubwo mu gitondo ku cyumweru ubwo umugabo mubona yakomeretseho aravuga ngo n'umugore wamukubise yamukubise vide ariko ntago byari bikomeye cyane byari agakomere gatoya ubwo umugore ntago nigeze mubona amakuru y'urupfu rw'uyu mugore twe twari abaturanyi ba hafi twabibwiwe na muramu we punze umukuru we yo ko mbibona ntago navuga ko ubusinzi ariyo mpamvu kuko si we wa mbere wabunyweye inzoga Nuvu inzoga zishobora kuba zigwa abantu nka 80%. Abo bose se baricanye ahubwo buriya ni amakimbirane wenda bari bafitanye ubutabera nibwo bwo kumenya aya makimbirane ubwo ayo ariyo ko abaturage bavuga ko nta nayo bari bazi aha ngaha si ibyo by'ubusinzi ariko si wowe nyine wayinywaga njye ndumva atari ikibazo atari inzoga nkunywa cyangwa se abantu banywa ukabona ko banyweye kandi ntibicane kandi ukabona hari amahoro mu rugo rwabo ukabona umugore arita umugabo sheri umugabo nawe arita umugore shushu rwose ukabona ibintu bimeze neza kandi banyweye basangiye ibyo ni ibintu biri ahantu benshi turabibona bivuze ngo yamwishe yarabigambiriye bishoboka ko wenda yaba yarabigambiriye ntese wakwita umuntu utarabigambiriye yari yarabigambiriye abaturage bakomeza basaba ko mu gihe iryo yavuze Jean Claude akomeje kuburirwa irengero ngo aramutse atawe muri yombi ngo icyaba cyiza nuko nawe yakabaye ahanishwa igihano cyo kwicwa igihano kitemerwa mu mategeko y'u Rwanda nyakwigendera ntabwo namuherukaga ubona aherukaga n'umugabo niwe nabonye ku mugoroba nko mu masaa moya
anciyeho hari ku muhanda aho ncururiza hano mu Mataba. Aho nari ndi gucuruzana na muha karibu nti ni karibu ngwe nungurire. Ntago yaje bitewe n'ukuntu namubonaga nagira ngo yasinze yantumbiriye cyane arandeba arangije arigendera. Nibyo nta bindi ngiye namenye. Nyongeye kumva mu iki gitondo ngiye ku rubuga tubaho rw'umudugudu wacu mbona ko yishe umugore. Nibuka rero ko namubonye icyo gihe nimugoroba nkamuvugisha ntasubise. Rebye amakimbirane yarahari pe. Ariko bagiye bagabanya ubusinzi kenshi amakimbirane abakubera inzoga. Kuko n'uwo wumva ko yari yasinze, yumvise amakuru y'uko ejo n'ubundi yari yahoze banyweye ngo batonganiye hano mu Gasharu muri uyu mudugudu wa Gasharu yasinze. Igihano yahanishwa nkatwe nk'ababyeyi umuntu yasaba muri iki gihugu cyacu ntago cyemewe. Ubundi umuntu wishundi byakabaye ko nawe bamwice ariko ntibyemewe ubwo nuko umuhanisha kumufunga. Amakuru y'urupfu rwanya kugendera kandi yongeye gucimangirwa na Majari wa Obedi ushinzwe umutekano mu mudugudu wa Mataba ukabuhana imbibi n'uyu mudugudu wabereye maya mahano. Iyi nkuru y'incamugongo twayimenye mu masaha ya saa tatu ko uwitwa iryo avuze Jean Claude amaze guhitana umugore biradutungura. Aho twari turi twicaye turi kureba umupira twese turakangarana turahaguruka tuza kureba ibyabaye ariko umugabo twasanze we yaturutse yabuze. Mushinzwe umutekano bari babanye bate kabone nubwo uyu mudugudu ari agasharu nanjye nkabanyura mu mudugudu wa Mataba ingoro zari zibanye mu makimbirane amwe yato na hato cyane cyane ashingiye ku businzi. Umurambo wa nyakwigendera watwawe n'inzego z'umutekano kugira ngo ukorerwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyishe inyuma y'urupfu rwe. Mu gihe iryo yavuze Jean Claude bikekwa ko yivuganye umugore we yarakomeje guhigwa bukware n'inzego z'umutekano. BTN TV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Aha ni mu murenge wa Jabana ku muhanda uva Karuma ukanyura mu Rugogwe werekeza ahazwi nko kuri kariyeri ahacukurwa amabuye. Bamwe mu baturage bakoresha uyu muhanda bajya guhaha ndetse n'abagiye mu kazi bavuga ko babangamiwe n'umutekano mucyo ukomeje kugaragara muri uyu muhanda ku masaha y'isaa 12 akaba ari nayo masaha y'amataha y'akazi. Bakaba ariho bahera bavuga ko ubuyobozi bwabongerera umutekano wo muri aya masaha bakajya babasha kugeza utwo bahashye mu rugo. Aba baturage ntibahwema kuvuga ko ibingibi ari bimwe mu bikomeje gukoma mu nkokora imikorere yabo ndetse dore ko bagenda bafite n'impungenge muri uyu muhanda bikaba ari bimwe mu bikomeza gutuma bagenda batisanzuye kandi ukanyura mu masaha 12 haba ari ikibazo bye haba abantu babashura gute barabambura hano barambura kanda urareba nta bantu bahatuye ni ukuvuga kuhanyura iyo hanyuze rwose utahaza haba saa kumi haba saa yita z'ijoro noneho nk'abagore cyane cyane hari igihe nk'umugore bahita banamufata ugasanga bamufashe ku ngufu muri ayo manwa ntago abaza abantu bamufashe akaba yahandura n'ibindi birwara bituruka mu mibonano mpuzabitsina mbese urebye haba hari imbogamizi nyinshi cyane nko mu minsi yashize hari umugabo bategeye n'umugore we yari afite n'umwana w'uruhinja bajugunye hepfo mu bihuru umugabo bamuteye ibyuma icyo mu mutwe n'icyo mu kuboko babambura amafaranga 1400 bari bafite babambura na telefone bari bafite mbese urebye hari ikibazo gikomeye cyane nk'ibi biti noneho nk'ubu ngubu biri gukura nk'ibi biti mwagakwiye kureba nk'ukuntu byibuze nko kuva ku muhanda bafata nka metero 50 bava ku muhanda kugera hagati mu mushamba bafite metero 50 bagatema byibuze aricyo byagabanyura kuki umutekano ukaba waboneka ariko ntabwo nabihamye 100% kuko habera ibintu bibi byinshi cyane kuva saa moya kugera amasaha 3 bakongera saa 10 z'igitondo kugeza mu masaha 11 nyine zikigeramo kuko neje ubundi hari umuntu bigeze gushaka guhambura arataka abantu barahurura ntabwo abari neza kuko hari abantu bamwe banga ko iyo bwije abantu benshi barahatinya na muntu ugikunda kuhaca baba batinya ko babamburiramo kubera nta mutekano uhagije ubuhari usanga hano
hano mu mashyamba hihishamo ibisambo ni benshi bafata bakabambura amatelefone bakanabica icyo twasaba ubuyobozi ni umutekano amashyamba bihishamo nabyo bituma bihishamo wacaho noneho bakaguhagarika ngo hagarara hari umuntu bari bahambuye moto hari n'umugore bari bahiciye aba baturage babonereho no gusaba ubuyobozi ko bwakongera umutekano muri uyu muhanda kugira ngo bajye babasha kugeza ibyo bahashye ngo dore ko batabasha kubigezayo kubera umutekano mukeya abajura bakomeje kwiyongera muri iri shyamba kandi kuba babihishye muri iri shyamba dore ko riganjemo ibihuru byinshi akaba ari naniho bahera asaba ko hazajya hakorwa umuganda muri iri shyamba mu buryo bwo kugabanya ndetse no gukoma mu nkokora imirimo y'aba bajura kugira batazongera kubona aho kwihisha cyifuzo cyacu nuko mu masaha ya saa kumi n'imwe leta yareba ukuntu ijya idufasha ikatwohereza patrouille ikaba yahakorera bakahava byibuze nko mu masaha atatu saa yine kuko ayo masaha abaturage benshi baba bari gutaha bava mu kazi mbese urebye hari imbogamizi zigize n'ukuriya kuntu bajya badushyiraho patrouille ubuyobozi nyine ni ukuza abashinzwe umutekano bakajya bahaza nyine buri mugoroba abantu bagatambuka amahoro rusange nyine bisanze haba hatura abantu byatuma bi umutekano waza umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Jonas yatangarije BTN TV ko iki kibazo bakizi bagiye kongera imbaraga z'umutekano muri uyu muhanda ubutumwa umuntu yababwira ni uko umutekano muri rusange umurenge wa Jabana urahari ariko umutekano abaturage bawugiramo uruhare buke buriya abaturage bagira uruhare mu kuwuhungabanya ariko banagira n'uruhare mu gutuma haba umudendezo buke kuko ku mpande zombi ntabwo umutekano ureba ubuyobozi gusa umutekano ureba n'abaturage icyo ni kimwe izo nzego zindi bavuga turanazifite mu murenge dufite ibondo ry'umwuga naho benshi dufite dufite daso dufite polisi n'ingabo turazifite mu murenge abo bose tumwe turafatanya kugira ngo ako gace gatekane ariko nta byacitse bihari ni kesi imwe nk'imwe nk'uko n'ahandi byagaragara ubugizi bwa nabi ariko tubifite mu biganza kandi umutekano kuraza kuboneka neza nk'uko babyifuza Imanishimwe Pierre BTN TV Rwanda i Kigali.